Icyo gihe mama wanjye yari amaze iminsi 3 Uze kwihangana. Ari mu musarane. Ndabyibuka bigeze kumusanga mu rugo hamwe n'umwana abereye nyirasenge. Bamumanura munsi y'urugo. Uze kwihangana. Icyo gihe papa yahise adufata duseseka mu miyenzi. Njye na musaza wanjye nkurikira. Noneho bamanura mama barimo kumupfura imisatsi. Kuko yagiraga imisatsi myinshi y'amarende. Barimo kubangurika bumva icyo abatutsi uko kimera. Kubera ko bica sogokuru narebaga. Aho bari badushyize mu miyenzi. Mumbabarire. Yego, nta kibazo. Aho bari badushyize mu miyenzi. Nahise mvuza induru. Ndavuga ngo mama.